Urabitekereza biraza. Ati iyo birukana bumuntu ama diamond asaza imigera akajya yivugisha ibigambo. Nuceteka baraza kugira ngo wabakinishaga. Ariko ni wisaza ukavuga ati tumuvuyemo turagiye. Bo baraza kugira ngo koko aba diamond bari kugira gute? Bari kuvuga. Tayari mbo ndawuje. Bavuga ati bayo. Diamond ati diamond waje gute? Nababwira bya bindi bamaze imizi bambwe. Baraye bariraye kuri baraye bari bushyingure aho bita mugombwa mu gihugu cy'u Burundi. Saa 9 ndazuka ingurube zitangira kurwara mu minsi 3 ikurikiyeho zirapfa. Barazihamba. Bazihambye imbwa zirazitaburura. Imbwa zazitaburuye nazo zirapfa. Ngiwe mbaho ibyo se ndabikubwiye. Abakuru d'offense bancakiye. Kubera kurarama no kugira gute hani mvuye mu cyaro nje kigana nari ncakura sinari namubonye abaraje na wancakira bene hano ndabwa ni afafafa nje kura mu mujyara nje kura mu mujyara ndasakuza araza nkura mu moto amubiturushi nje kubona mu maso mbona ibishashe by'umuriro numva amatwi ngo The Choice Live sireka ngo ikaze kuri The Choice Live kabiri ezeki umeze uti ndashima imana mana yanjye nderukanye kera aciyeho iminsi ntabwo narinzi ko usige gukora kuri The Choice kabiri ni The Choice Live kabiri ntabwo narimbizi nyine sibyo nkubwira se si ubwa mbere tubanye kuri The Choice ezeki oya The Choice wani nayibayeho Irene murinda habakikoraho none wongeye kwibaho wo wari uri kuhakora ariko sinkuzi oh yes ese ndakuzi hano turi muri nuza yitwe deni ikintu kihaba cyambere nzi nizingaro nziza iryoha hakaba n'icyo kunywa muri ibyo mfatemo iki nk'umuntu ukora kuri The Choice ka hanyuma urahita umenya kubera yuko cyane kuko nge hari ahantu nari inkuzi iyo twahuriraga tubure kuri teke wankaragagamo igiti none twaje hano kandi ukora kuri The Choice kabiri mani nibaza uburyo ntabwo narakwibagiwe kereka nunyibutse ubu naribagiranye pe none se nkubeshye ariko ndahari nyine babwire bwira wa mukobwa araza kuba bimenya ahita ashyiraho aryano abigiti oya nta giti kihaba ni burusheti yazinga rigura igihumbi na burusheti y'umubiri gura igihumbi ariko ikintu nariye nkumva kirankome ni burusheti ni yazinga ni kirayi cyaho kigura senye si biciro babikubise hasi ubwo rero ndahita nkwibuka ndumva ndubite nkwibuka ubwo ngubwo baza kuza kubishyira ubwo wanyibutse mu magambo make umuntu wigeze kumpa agahinda kuboko ntanyongere ndamwibagira ewe abantu mwahaze kiri nimwongere mu muhe mani shimwe dufata inkoni niwe uri kugukamerera se mwamuhaye akazi rya haramuro Chris kuri The Choice aba amafaranga ubwo wabaye kameramani wa The Choice uremewe n'abantu bakuri The Choice ni abakire ikibazo buri ubwo yageze kuri The Choice reka nizere ko kamera agiye kubona umuntu umuhesha umugisha akamuha kamera ezekiye barura
ndashima Imana yaremye isi n'ijuru. Yego, uyu munsi turaza kuza kuganira kuri Ezekiyeli. Kuri Ezekiyeli. Yego, Ezekiyeli umaze agati kateretswe n'Imana isumba byose. Ezekiyeli impirimbanye ku muhanda, umuhanuzi, umunyamakuru ni byose. CEO wa Kiranuka. Kiranuka TV. Niyo YouTube channel yanjye. Uri andi umwe mu bahanga. Njyewe n'umugabo witwa Philipita. Nitwe dufite YouTube channel zacu. Ako kantu ko atari sawa. Jena Yago TV show na Philipita The Choice kabiri. Na Irene Murinda habi nitwe dufite za YouTube channel zacu. Yego. Ariko nafata ingo nafite YouTube channel yiwe. Yego, Ezekiyeli. Ezekiyeli ni nde muri rusange kugira tuze kuza kuganira tujye imbizi mu buzima bwa Ezekiyeli. Niyo mpamvu ni muri kino kiganiro Ezekiyeli niwe mutumirwa wa mbere. Esurinde. Nitwa Ezekiyeli Rukundo. Ndi umugabo wubatse. Ufite umugore umwe. Ariko sinteganya kongeraho wa kabiri. Tereka mu cyimbo habaye ibyago. Kandi nako tubiteganya. Muri gahunda, muri plan mfite. Nta plan nimwe mfite yo kongeraho undi wa kabiri kuko nta n'impamvu nimwe mbona indi imbere izatuma mwongeraho. Yego. Ubwo ibyago mbiteye umugeri. Nubihamagaza bizaza. Nubikingurira bizaza ariko njyewe ndabikingirana inyuma y'amarembo mu izina rya Yesu. Mvuka ku mugabo witwa Mugarura Innocent. Mugarura Innocent. Na Venance Nyirahabi ya mbere. Bo mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Nyanza, umurenge wa Ntyazo, akagari ka Katarara, umudugudu bawita Nkombe, hafi aho ngaho y'igihugu cy'u Burundi. Kure. Duhana imbibe n'akarere ka Gisagara aho bita muri za Gakoma. Mama amateka nshyira yuko ari umwana w'umurundi. Tujya Abarundi n'Abanyarwanda barashyingiranwaga. N'ubu ngubu muri make ngende mu Metis. Wampakanya utampakanya ibyo ntibindeba. Mama ni umurundi kazi hariya ku ntega mu mafamiye yo kwa ba Filipo Njoni. Ahubwo uri mu diaspora. Banza wumve. Kubera ko ndi hano ab'i Burundi baranyita mu diaspora kuko ndi mu Rwanda. Ubwo ninjye i Burundi nkahamara ukwezi kumwe cyangwa abiri nzaba mu diaspora w'u Rwanda uri i Burundi. Wagiye muri diaspora. Ni ukuvuga ngo iyo ndi i Burundi mba ndi iwacu, naba ndi mu Rwanda nkaba ndi iwacu. Niyo mpamvu Abarundi n'Abanyarwanda baranyemera. Uko niko mvuka. Ubwo hari ibindi nibagiwera. Nashakanye n'umugore witwa Mugeni Providence. Oya, uri ruhuse cyane. Banza witonde. Nashakanye n'umugore witwa Mugeni Providence, tubyarana abana batatu. Wa mbere yavutse ari mu kwa ku itariki 22 kwa gatandatu 2021 ari bari 2000 ndumva ari aho ngaho simbyibuka neza. 2021. Apfa ku itariki 6. Umva ya eshesha tuya ahubwo ndibuka itariki yapfiriye izo yavukiye hose sinzi ukandabaza nyina. Ntera indi nda ivuka kuri 21 z'ukwa 7 2022. Apfavuka 2023 Imana inkubitira inkonji Satani imukubita inyundo imukubita kinubi mbyara umwana wa gatatu witwa Cyubahiro Evanda. Ni umwana wavutse muri cyagiye cy'ubuhanuzi bwa Yago. Akarosa gusengera mita mwita akazina k'akabyiniriro ubu nawe yitwa Yago. Papa Yago. Akubwiye nuwo ngorereze kiyeri ndumva nivuze kwa mabukwe ni mu majyaruguru. Nje ni ncama cyeze abacumbitse hano i Kigali. Papaya go for rim. Yego, Ezekiyeli ubuzima bwiwe bwo mu rugo ni ubuhe buzima kurinda ageze i Kigali? Mu rugo kwivuko se? Yego.
wabaye mu rugo igihe kingana gute igihe cyose nabaye mu rugo tuba mu gihugu cy'u Burundi kuko ariho twahungiye naragiraga ihene mva mu byo kuragira ihene mbere genocide rukundo je kire yarahari muri za 90 n'icyenda muri 2001 2002 2003 naragiraga ihene tuba muri wari mukuru uragira ihene tuba mu ntara ya Kirundo komine Busoni ruzarwa ibikara na za muhuzu turagira mu ishyamba ryitwiyanza ari mukuru tukavoma kucyo kuri cyoho hayitwa ikigeri nicyoho hake gihana imbibe n'u Rwanda n'u Burundi mu gace ka hano za ntuza za kira hano za Bugesera hano hafi za Ruhuhana za ntuza naragiye ihene igihe kitari gitoya niga mu gihugu cy'u Burundi mvayo nje mu Rwanda nangiraho no kwahirira n'inka nahiriraga iza papa mu gihe papa yabaga afite ntago twebwe iwacu twarenzaga iyo twabaga dufite inka nyinshi zabaga ari ebyiri iyabyaye imbyeyi niyayo kubera ubutindi n'ubukene bwa kavukire ikava ku ibere cyangwa se igateka tuyigurisha kugira ngo tubone icyo turya tugasigara na yayo make yajyaga kubyara mwarayokeje ubundi tungo twatunze tukavuga ngo natwe turoroye ni ihene nk'eshatu nuko ubwo buzimeze kera bukuriramo nahira buryo zikire nzikoga nzikwidumbaguza icyo bita kwidumbaguza koga kanyaro ugakubita ugakubita iyo bango nyabarongo yicuyizane twageze muri nyabarongo wenda hakaba nk'akantu gatuma wenda nk'umuntu agwamo mu buryo butunguranye yababa we pya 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 o muri ruma ha buryo ugenda gutya akaguru baka uwa akagize gutya mu mazi mu hasi ubuzi koga ngarama ngarama nuku kabavu koga mpagazi muri nyabarongo ni nk'inyogo nka zingahera wagiraga inyogo yawe buretse mbanze nkubarire kabavu ngarama mpagazi kudumbagura nenye n'abaganzi nta yawe wagiraga gusa izo nzi zose urumva ari izanjye urumva ari izawe cyangwa ni izanjye inyogo z'abandi inyogo zanjye nuko Ezekiel abaye muri ubwo buzima bw'Inyanza n'i Burundi ageze mu Rwanda akomeje kuragira ihene nyuma yaho ubuzima bwakomeje gute naje kujya kwiga ku kigo cy'amashuri cyitwa Groupe Scolaire Katarara nigishwa ndibuka ko icyo gihe mbere ya byose nigishijwe n'umwarimu kazi witwaga Makire tujya akazina twamwitaga twatukundaga kumwita ngo ni Sinzuru Nkogota kuko yabaga yari muremure kari gatoya twamwitaga Sinzuru Nkogota Sinzuru Nkogota mukari muhamagara ku ishuri se niko twa niko kantu twamubyiriraga ariko yatwumvaga ratudihaga cyo gihe yari umwana w'umukobwa ariko ubona ko ashesha kangwa yageze kuba yashaka byaranze nigishwa n'uwitwaga Veronica n'umusaza witwaga Sekamonyo ngo niba Sekamonyo yaritabye Imana ntago ndabimenya nzabaza amakuru nigishwa nabi mu wa gatandatu nigishwa n'uwitwaga Semicaca nigishwa na n'uwitwa Musirikare na Veronica na Muvuzi abarimu bagiye banyigisha nibeshe ariko abo njya nibuka mu ntera ngezemo nawe ngeze nabo nabo njya mbazirikana ko babaye intandaro yo kumpa ubwenge n'ubumenyi ibyo nkora nabo ari aho mbibakesha nubwo atari bo banzanye mu mujyi wa Kigali kubatumye menya gusoma no kwandika ka good morning nzi batuma nkamenya iyo ntaza guca mu biganza byabo ufite Simba naragize iki yari kugorana Ezekiel yaje mu mujyi wa Kigali gute harimo benshi baje baparamiye ibikamyo ngiye kuza mu mujyi wa Kigali bamwe bakaza baje gukora mu ngo mani ko nari narabihishe waretse basi ukabisimbuka ibintu bijyanye no kuza mu mujyi wa Kigali turaza kuza kugenda muri uwo murongo kuri ndatugeza aka kanya ngiye nza mu mujyi wa Kigali bwa mbere mama
yampaye igitoki ngo njye kukigurisha. Ahantu mu centre yacu yitwe Intyazo hari hari umugabo witwa Rungi werekanaga filimi za Yanga. Agasobanuye. Agasobanuye icyo giye kishyurwaga senkane. Noneho ngiye kugurisha cya gitoki nkigurisha senkisa zitwaye neza. Mitafatamo senkane note ya senkane njya kureba filimi. Nyegejeje mu rugo ngeza yane nita. Nyegejeje mu rugo mama arankubita. Arambaza ngo ko nakubwiye ko kigurisha 500 kubera icyo wakigurishije ane nita. Ndamubwiye nti nakigurishije 500 nabwo senkane wari nayaririyemo ibidi ato yambwiza ukuri nti nako nayarebeye filimi. Amaze kunkubita nari mfite mubyara wanjye witwa Ntezimana. Nari mfite amakuru kabi Kigali. Yego. Mita mfata ya 500 nyasimba ku mufuka sinayamuha mita nikoza mu tuntu papa yacuruzaga icyo gihe kudusabune yacuruzaga mu rugo mita ncomoramo 3 by'icyo gihe muri za 2008 ubwo biba 3450. Mita mva iwacu kwivuko ubwo mba nta ishuri. Wigaga mu wakangahe? Cyo gihe nari ngeze mu wakane premiere. Mba nta ishuri mitanza n'amaguru jugujugujugu naho bita Inyanza kurarite ndahabona mageze mita mfata agahiyasi k'igihumbi na bari 300 ubwo urwo rugendo rwa na guteze ki aya urwo rugendo ni urugendo rw'amasaha 3 wagenze n'amaguru fata imodoka nariraye ku rubaba yari yarampaye nimero za telefoni n'azanditse ahantu ku gapapuro ngo ninkenera kuza i Kigali nzaza. Nahagurutse Intyazo ngera kuri Arite ntamubwiye namuhamagaye ko naje i Kigali ngeze Nyabugogo. Wagiraga telefone se? Kuri tuvugane. Eh, ariko rwose ntabwo uzi ko wabaga tuvugane. Eh. Noneho yari yarambwiye amakuru ati iyo ugeze Nyabugogo habamo abapolisi n'abakuru d'ofese bafata imbobo bakazijyana kwa Kabuga na hehe muvandi naraje icyo gihe ndabyibuka ngeze i Muhanga nikanga ko ari wa mujyi wa Kigali tugezemo hari muri gare y'i Muhanga mbanza kuvamo umukomvayi narambaza ngo kuvuyemo ndabona nti nese ntitugeze i Kigali nti nese wakagera i Kigali ukagenda utanishyote hano ntabwo ari i Kigali ni i Muhanga kandi urugeze muri kimwe cya kabiri uko arahindi muri kimwe cya kabiri ndongera nsubira hehe mu modoka angeze i Kigali. Ikintu cya mbere cyantunguye ngeze i Kigali natunguwe n'aya mazu maremare ahari ni Muhanga wagira ngo sinari nayabonye ariko aho nitayeho ni Nyabugogo. Noneho shiduka abakuru d'ofense banshakiye kubera kurarama no kugira gute bari kubona na kontorori ufite babaranshakiye barambwira ngo uravaho ukajya he hano mvuye mu cyaro nje i Kigali nari nshakura ntabwo ubucakura bwanjye ari ubw'ubu ngubu n'ubwa kera barambaza ngo uje i Kigali kwande bavane nababeshye ntabwo muzi kabisa nje nzanye na mukecuru naho ubwo sinyogokura ari hehe siko nyogokura nshenze nyogokura aranshenze ntuzika nshenze ntinyogokura aranshenze ntimundakwenye kuranyogokura hata agoba ku undi mugabo ati murekure uyu mwana arebe nyirakuru ataramubuza rero nigenzanye na nyogokuru twari tugiye aho bita Kimironko na kwa i Remera na kwa i Kabuga nyine nkagera mbivangavanga ati ngwino ati zana nimero ya telefoni duhamaganye nyogokuru wawe mbahereza nimero ya telefoni njya kuri tuvugane mpamagariye wa mudamu wa mutipa baho witwa Mama Shakira ubu yibera za Kagitumba ku iboda acururiza hakurya ku mupaka w'i Bugande agataha mu Rwanda. Kigali yaranze Kigali byamubanye ubuki hindi dore nabaga hano i Remera hano ku cyamitsingi hepfo urabona ku cyamitsingi ugeze ku cyamitsingi hepfo usa nko hambere Ezekiel yarugiye ageze mu mujyi wa Kigali ubwo nabamagara barambwira ati none se urinde ndabibwira mbabwira uwo ndiwe babaza mubyara wanjye kuko yakoraga restora avuga kanzi none bandangira ko ndi butege ijya hehe i Remera kuva Nyabugogo ujya i Remera icyo gihe yari 100 niba ari 30 hafi aho ngaho ndumva ariyo nishyuye
njya mu modoka bangeze i Remera hari muri gare ngeze muri gare y'i Remera we wibuka ko navuye iwacu ntorotse ndababwira nti nahageze rero sinzi ukuntu nasohotse ku marembo ndebye hakurya ngiye kubona mbona ikintu cyitwa indege mbona kirimo kiragenda ndabaye ntikira ni igiki umva ntabwo nari nzi indege ukabonaga mu kirere cyane bagarara ku irembo ndareba ukuntu kiza cyandara gikata mbona cyogoza ikirere mbona kiraguse ndabaye ntigeze ku kibuga cy'indege ntizongera gusubira mu cyaro barashe niko narahi none umuntu baranyumvise ngo uzongera nyine nzongera gusubira mu cyaro barashe nega amaho ngaho umubyara wanjye ndamutegereza araza aramfata icyo gihe kumfata nawe yaje muri sisiteme ya baba kuri defense kugira ngo ankange no kubona ko nari narangariye mu kibuga cy'indege narangariye indege iyo nari mbonye imaze kugwa na ya yindi yagendaga sinari namubonye abaraje nawe nshakira bene hano ndabwa ni afafafa nitse kuri umubyara wanjye nitse kuri umubyara wanjye ndasakuza Ninja kula mubyara wanjye twemeza imana ninge mwanyiwe yo nago ndi imbaba nago ndi narogotwa ari wabutse arangije undi nawe ahita mfata mu maso bari babiri yari uwitwa Claude n'uwo mubyara wanjye umwe mfata mu maso ubundi batabanywa mvuzi ndu nabandi nje kula mubyara wanjye mwinjana kwa kabuga mwinjana ndavuga mara yanjye ari wabutse ubundi ngiye kuba numva kubisa agatwenge kuko nari muzi numva niwe aramanukana nyine banjyana kwa Mashakira uwo mubyeyi rero kumbona yari yiboneye umukozi kuko yakoraga restaurant kandi yakeneraga abakozi mushahara wa mbere nahembwe nakagera i Kigali n'uwinda nakoreraga inda ntaki ukwezi kose inda kuri kwima yarambwiye ati rero tuvugane nzajya nguhemba arambwiye ati nzajya nguhemba ibiryo uzajya urya nakwishyuza n'uzajya ukora amezi atatu arangiye nzakugurira ipantaro nukora andi mezi atatu narangira nkugurire umupira wa yapa uzajya wambaza na yapantaro rero ndareba ndavuga nti n'ubundi sindi busubire mu cyaro ninsubirayo barankubita kuko navuyeyo nibye kumbe washu naho bafite ikibazo cy'aho umwana yagize gute yagiye nk'ababyeyi ntibahanze bashyiraho rero gahunda yo gushakisha bakubita ukwezi kwa mbere abiri atatu mubwiye ni none kutangurira yanoza nzayikugurira muri iyo minsi mpita nivumbura mpita njya gushaka ahandi akazi wari umaze kuba umuexpert urumva akagi nari maze kukamenya ukumva igisimenti n'igiporoso mpita ntarasa njya mu rugo rw'undi muntu wari utuyemo hirya y'aho twahahiraga bahama akazi tuvugana ko bazajya bamemba 700 ku kwezi ndayemera yari wa mushahara mani 700 z'ukuntu yari menshi icyo gihe ego byari nk'ibihumbi 700 by'uyu munsi yego ndayemera mu gitondo banzanira ikintu cyitwa imyenda imyenda ni nkubwira ngo icyo gihe ufite imyaka ingahe bari muri 2008 ubu ngubu mfite 32 ngaho nawe teranye imyaka ubu mfite 2008 ndi mukuru umwana utaza kugira ngo ndi umwana icyo gihe ukomeze kose wari mukuru mbese muri 94 bampunganye ndi umwana uri mu mwaka umwe cyangwa se amezi ariko ashyira kurangira k'umwaka mbese urumva muri 2008 ubu se umuntu nzi neza igihe navire i Burundi njyewe umuperezida wigeze kuyobora u Burundi witwa Domitien Ndayizeye ndamuzi naramubonye gutya n'amaso yanjye yaje kudusura ku kibuga cy'umupira ahantu twabaga ubona ba Buyoya urabazi Majoro Petro Buyoya bariya bayobora u Burundi nari nzi ubwenge ntuzi Domitien Ndayizeye ntiyagiyeho Buyoya yavuyeho ntuza Petero Nkurunziza agasimbura Ndayizeye muri kudeta ntumbaze mbayobewe huruda twebwe twavuye i Burundi muri kiriya gihe
hagiye harimo aka hakoze icyo giye ni Domisonde Buyoya Buyoya najyaga mwumva ku maradiyo ariko uwonzi waje no kudusura icyo giye akaduha nibyo kurya icyo giye byari byo kurya byari birimo inyama zimeze nk'ifu nuwitwa Domisonde Yizeye mugufi icyo giye ku kibuga kinde cy'umupira aho twa aho ku kibuga cyaho twigaga indege rwose kajugujugigwa ndabyibuka anamanuka ajya aho yagombaga kuvugira ijambo twe nk'abanyeshuri none bari batwicaje hafi imbere yiwe kuko narahizeje nigishijwe n'umwarimu icyo giye witwaga Mufozi ntago nzi niba kiriho muri hariya za Rwibikara aho bita muri za Bishishi urumva ndahaze yego twigarukire mu mujyi tira bavuga ngo ni exozumi icyo gihe banza ni icyo kintu kitwa imyenda natekereje uburyo aho mvuye nta munsi n'umwe ndamesa n'umwenda n'umwe atari uwanjye cyangwa udusuveseri hari uzi gufura neza se urumva se nyine naratekereje uburyo banza ni ibyo byenda ngo nibyo ugiye kubifura bingana nk'ibyo ku mabaro ari suveseri nize kwisufurira nazo nkazipfubya birancanga bari imibare ndavuga nti nakwitweze kiyeri nakwitwa rukundo n'ubwa mbere naba ngiye kumesa ibi bintu najya gutekereza uburyo kwa mama Shakira nishuza cyane cyane bari baranshyize nari wo kwizerwa bari baranshyize kuri kese yo kwishyuza amafaranga guteka wenda ninge bajyaga kubera ko icyo gihe sinaryaga inyama inyama nziriye vuba ari uko nkweye umuti icyo gihe bamaze kumenya ko ntarya inyama bahita banshyira kuzajya mbatekera inyama ubu nzi guteka inyama byatari na madamu wanjye iyo naziguze barazitogosa bamara kuzitogosa ati ngwino igihe cy'ibirungu no kuzikaranga cyagira bakaguhamagara kambwira ngo da ngo ngwino ubwo nkaba nzi ngo niko kazi ngiye gukora inyama n'ubugari noneho ntangira kubara imibare y'uburyo ndibuze gusubirayo rero sasa nahavuye nivumbuye ngiye gukorera abandi mbeze nk'umuntu wivumbuye ku kazi birancanga ndavuga ni mwoka byarama kwa mama Shakira ndasubirayo gute nize imitwe ku mugoroba ya myenda nahise nyisiga aho ngaho ngenda nirirwa nitarasiriza ari mu ruturusu nirirwa nitarasiriza akazi wese ugakatira kubera bya byenda njya mu rusengero rwa DPR njya gusenga tugiye n'umuhanuzi ndumva icyo gihe umuhanuzi ari amanuye arambwira ati nubwo ibyo wigira byose imana igushubije mu rugo iwanyu ku ivuko umwuka w'uruzerero no kuba mayiwe muri uyu mujyi wa Kigali imana ivuze ko iwanze uzagaruka muri uyu mujyi wa Kigali imana igukoresha ibintu bikomeye kandi wowe mbonye izaguhindura umuntu ukomeye ukazabikirangirira niko byagenze se umuntu uzarabimanurira wasubiye mu rugo waje gusubira mu rugo banza witonde nyine si tusindi kuganiriza se reka dukomeze ngo ngo mitima ngo yego nasubiye mu rugo kandi ntaragira ntarahagera nuko ku mugoroba bundi nza gutaha njya kwa mama Shakira ku mugoroba ya masaha nzi abakiriya baba bashoje baza kurya njyayo kubera ko umugabo we yari umukanishi njya mu kimodoka mu modoka ya Hias bari baje gukoresha none nsangamo ko ntacyo nicara muri ya modoka ashize umwanya biranyongoza ibijagu by'ubwana natsi modoka no ubwoba buranyica nkajya nkana ku muriro ngo ni kuri feri imodoka igahinda none irahinda ye kuma numva umugabo wa mama Shakira aje kureba ibibaye araza nkura mu modoka amubiturushi ngiye kubona mu maso mbona ibishashi by'umuriro numva amatwi ngo ndavuga niye no kuzongera gukina n'icyuma cyitwa imodoka ahitagera ku mama Shakira ngo dore ngo ya mbobo ngo yawazanye usimbona ubundi ngo yarahe ntabwo ni mbobo zari zanshimuse nari nzi kukubeshya ntabwo ni mbobo zari zanshimuse maze iminsi ni ukuri byari byaragenze gushya kuko nawe atari afite amakuru y'ahantu nagiye wari umaze igihe
yari yari umunsi umwe urumva naraye ngiye nagiye nko masaa 9 rero bagira ngo koko bumva ko ari imbobo zageze gute nta makuru yigeze amenya ko ne nagiye ku kazi baramba barandongera nsubira he mu rugo nkomeza gukora akazi ariko ntangira none no gutekereza uburyo nzasubira kwivuko ndabona nese ko nakorera amafaranga hayo nazangiye ngo abana yaririye amandazi nzatahane nkatekereza kuri bwa buhanuzi muri kwa kundi kwishyuza amafaranga nibwo nashatse ahantu mfata akajerekani ka litiro ngacukurira ahantu munuza muri protayi shyiramo undi nkajya mpfundikira nkajya nshyiraho udutaka ugashyiramo iki igiceri kanya gusevinga icyo gihe muri icyo gihe nibwo ibiceri by'ijana byari bije none note zitangiye kuvaho nkajya mvuga nti ntago nzajya niba menshi ariko buruko buri munsi nzajya ngerageza nsimba igiceri kimwe cy'ijana ntabwo azigera amenya yuko namwibye uwo muturambiye niba ijana rya buri munsi amezi atatu nako ukwezi kurangira mfite ibihumbi bingahe mirongo ibihumbi bitatu mirongo se urumva ibihumbi bitatu ijana rya buri munsi nari nyigize igihumbi amezi atatu nagize ibihumbi bitatu byari byinshi kuri wowe nako ukwezi amezi atatu nari mfite ibihumbi bingahe icyenda noneho sinzi akadega twakoze njye na mubyara wanjye twarasiganye mubyara wanjye yari afite igitsura nandusha n'ubwenge n'ubucekura bwo kuba i kigali dupfa kutoza isafuriya ngo njye noze isafuriya njye nkamugana njye banshyize kuri kese yakira amafaranga nutayoza urorere n'ibyo ubayoboye kubera ko nari akana ko kwizerwa kazi n'imibare katarya inyama umuntu uje avuye mu wa kane uko biri kose mwana nuko twapfuye oya twapfuye ikintu kijyanye no koza isafuriya no koza isafuriya turaserera bituma uwo munsi abakiriya babura ibiryo nyine ibiryo ntibyabonekera ku gihe yari afite rero umukobwa witwaga Furaha icyo gihe aratwegeranya aradukubita nk'utwana twiwe oya izina ry'Imana noneho twivumburira icyarimwe kamwe kicara ari akandi kicara ari turako ntabwo turi buteke mabuja rero yaje nyuma ya saa sita asanga uwitwaga Claude n'ikindi gitipe cyitwaga Mabinga niwo batetse urumva nk'umuntu wari ushinzwe kujya ku isafuriya y'inyama nta nyama zihari mabuja nawe ati byageze gute yavugaga nk'ikirimo iki gikongomani bamusaba ko byageze nawe aradufata duhondanye tukajya afata agatwikamo pa aducapa inshyi twaraye tugambana uburyo turi butahe arambwira ati se ko njyewe ko nanjye nta mafaranga ajya mpemba tuzataha dute ndabuganira naho igihe cyose yari amaze ntabwo yahembwa igwe nyine umuntu wahembwaga aho ngaho yari umwe ubu witwa Claude abandi twese cyari igifu washaka kujya gutaha ukazabanza ugasenga Imana ikazaba ari ibikugiramo njye ntabwo wasengaga reka ni cyo gihe ko nari naravuye mu cyaro nsenga bisanzwe ntazi ibyo kujya ku rusengero ntabwo nabihaga agaciro kwari ukujya ku rusengero ukajya kuririmba muri korali z'abana ako ntabwo wari utarabijyamo neza noneho ndabyibuka nabwiye mubyara wawe ndamuganira rero nubwo twarwanye tugashwana ariko gutaha ntabwo twabura gutaha wamwe mwibira ibanga rya ka kajerekani maze kuri mwibira turagera tugakurayo turazana dusuka ibiceri ku buriri buri wese babiri babaga abava hamwe babaga bafite aho baryama turabara turabara dusangana ibihumbi icyenda muha bine magana atanu nanjye ntwara bine magana angahe magana akana keza icyo gihe nawe arambwira ati nanjye nza ahantu mabuja atsimba akajerekani k'amafaranga ati nawe buri gihe aragenda agashyiramo amafaranga nako ajya ku kanyaho tujya kugatabura turagatsimbura nako tugiye kubara nako dusangamo ibihumbi icyenda noneho turayabara atwara bine atanu nanjye ntwara bine atanu buri wese agira icyenda icyenda
Mamura churit. Mugitondo sa tatu. Oya, mugitondo ubwo sa masaa 9 gutyo. Twari turi muri gare y'Iremera. Sa moya cyangwa se sa 11 n'igice gutyo. Twari turi muri gare ya Nyabugogo. Twagiye kugira saa 3 za mugitondo. Tugeze kuri Arite Nyanza. Twageze mu rugo mu masaa 4 z'amanywa. Mpita ngenda muri ya mafaranga iwacu mpita mbaherezamo ayo nabibye kugira ngo batankubita ibihumbi bitatu magana atanu. Mama nsanga ari ku nkeke mbi, bamumereye nabo umuryango waramuhagurukiye, umwana wacu yagiye he, yarapfuye. Wari yaciye igihe kingana gute? Sirakubwiye amezi angahe. Ubwo yari amezi nk'ane ari n'atanu gutyo. Ubwo ndagenda nsubira no ku ishuri, ndagera banyakira ku ishuri, ndongera ngira gute? Uriga. Ndiga. Mbaho ndiga, nari biponebera umwana mu rugo, none nangira no ku mwana mwiza. Nyuma kugira ngo nzagaruke i Kigali. Wari yaka i Kigali ntabwo kajya kagenda mu gahe. Bajya bahamagara umuntu kuri telefoni bakamubwira ngo bayobeje amafaranga cyangwa yatsindiye amafaranga. Icyo gihe bari badutse. Icyo gihe nari naguzaga telefoni ka karasharamye, k'ibihumbi umunani karasharamye, murazizi kera uko zari zimeze. Noneho barampamagara bambwira yuko ngo natsindiye amafaranga. Barambwira ngo watsindiye amafaranga 800,000 by'amanyarwanda na miliyoni 2 z'amadolari. Noneho nabari ibyo bifaranga nkumva ndashyize. Mutaranya kwa ngiye gutura i Kigali tu. Nzamaze umeze nanjye nzayaturamo. Ego. Barankumveka banyumvisha uburyo kinatsindiye ayo mafaranga. Bashushe umutwe. Arambwira ati rero kugira ngo amafaranga uyabone. Ati twe turabikuzimo. Ati witegwe gukorana nabi kuzimu ni cyane. Turayaguha. Barambwira tuzaduha ibitambo ni cyane. Ahubwo mumbwire icyo mushaka. Barambwira ati twebwe atukunda ne mu muryango w'iwanyu. Nifite mushiki wanjye nkunda cyane. Witwa nde? Ndababwira ati uramuduha. Ati nase nimubaha biragenda gute? Ati nyine ubwo arapfa. Akumva ari bupfe bikanera ikibazo. Dupfa yuko nanze kubaha mushiki wanjye. Barambwira ati rero ubwo wanze kuduha mushiki wawe, ati ni wowe ugiye gupfa. Ye baba we, twabimbwira ari ku cyumweru we, mpita mbyuka mu buriri jugujugu no ku rusengero rwa ADEPR, mbwira umwaka usanga ADEPR bamaze gusoza amateraniro sasa. Mbwira mama nti mama harabura amasaha 2 nkaba mpfuye. Mama nkimubwira ngo harabura amasaha 2 nkaba mpfuye, na washyuha mu mutwe. Aturishwa n'ikimwana wa niba ni abantu kuri telefone tumaze mita mubwira igihe tumaze tuvugana n'iyo buri kimwe cyose. Barambwira ati ngaho urapfuye papa, nabimukoza papa turapfuye birarangiye. Nyine kubera ubuturage bwo mu cyaro ubwo twumvaga nyine twakoreshejwe narimaze iminsi nkorana n'imyuka ye ndikuzima yikuzima. Mama ahita yirukanka ati pasiti ntabara mu nsengero umwana, ati abadayimoni bamuvemo, ati imyuka y'ikuzimu nawe mbatekereza ukameze pasiteri nawe n'ubujije ka ubundi bandambikaho ibiganza rero sanga noneho ibitekerezo biraza ati iyo birukana bo umuntu abadayimoni asaza imigera akajya yivugisha ibigambo nuceceka baraza kugira ngo wabakinishaga, ariko niwisaza ukaba ati tumuvuyemo turagiye, bo baraza kugira ngo koko abadayimoni bari kugira gute bari kuvamo tayari mbo ndawuje babwaje bajya bahe. Dayimoni ati dayimoni waje gute? Nkababwira bya bindi bamaze iminsi bambwe turakora abantu tujya twirukana bo dayimoni atari abadayimoni barwaye bwabo. Tu vas voir, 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 tu vas vo
wenda ibyo mwakoraga ninge wabyikoreje ariko ndabizi ndapfa kuva babembe negereza isaha ya mbere isaha ibyizi zishize mbona simpfuye bro ziko naraye nkanuye ijoro ryose negereje gupfa gaburu rupfu kubera baba tipe no iyo mumaze gushwana bari abatipe telefoni niba bazifunga niba baziboroka niba bigenda gute simbi ikintu bigenda buri nagura nimero akonja kuyihamaga ntago njye kuyihamaga nubwo wayihamagaza n'izindi telefoni wapi ubwo icyo kiba kiravivutse kiba kirarangiye mbona mbaye muzima nubu ndacyari muzima nategereje gupfa narahibye nishwe n'iyo myuka yego reka twirukanke rero tuze ku buzima bwawe noneho mu rugo zikirageze mu rugo mu rugo umaze gushaka maze gushaka eh kuntu zikiri yashatse bana rero uzashaka umunsi ugaruke oya reka tugere mu rugo noneho ubuzima bwo gushaka ushingiye noneho ubuzima bwo gushaka Excuse me. Bavuga ngo excuse me. Excuse me. Ubuzima bwo gushaka. Nani? Ni danje. Izi kamera zishyiraho ngaho ku mutaka. Bukatinze. Nyanza ku nshuro ya kabiri ageze I Kigali. Nubwo nahuye na ba bantu hari atwaye turi kureba n'ubundi. Hanera ubwoba nyirengera I Kigali ndaza. Ugiye gusororo gusenga njya mu byo gukora bira by'urusororo nakubwiye ntangira none n'ibintu byo gusenga biza kurangira nyobotse byo gusenga yego kurusha gukora ubwo rero iyi imana igushaka irakugerageza igira ahantu gucisha kugira ngo igire gute ikubone ikubone rero tugiye mu byo kurambagiza nge narambagije meze nk'utari kurambagiza ariko kandi nanone kubwa icyizere gikenge nayo nifitiye ndashaka winjire kubwa ubuzima bwawe bwite kuntuze kera yarabayeho muri icyo gihe ese ko ngi umugore wanje uriya mfite namurambagije nari igiceri kijana mfite ko mbizi neza ko yigeze no kuza kunsura nkamutambagiza ari muri nyabugogo tukarinda dutandukana nta n'icyayi kijana muguriye ko kantu warakamwengira ngo ni joke ya nabwo ari joke kabisa ngiyewe mutereta twahuriye ahantu mu rusengero dusenga noneho hari uburyo nyine uri umusore hari uburyo uri umukobwa cyangwa se n'umukobwa nawe akakureba ukabona wamukunze cyangwa mwakundanye ariko icyo gihe hashize iminsi turi kuganira nifuje gukundana nawe nawe musaba urukundo musabye urukundo araruma ariko ndamugani kugira ngo nemere yuko urumpaye biri seriye ndagusabye uzaze kunsura uzaze uzi uraruje ikiga ejo uzaze ikigali buke azi Kigali icyo gihe akimara kurunyemerera ngwe ni Kigali ngo yaje Kigali nyine tuzerera muri Nyabugogo ibintu bigenda neza murazerera gusa turatembera nka yanjye namwerekanya Nyabugogo kwera ko yari nuwo mu cyaro suko navuga ko atarazi Kigali ariko mu byukuri nuko byagenze nta namafaranga wari ufite wo kumugura n'agafanta no kumutegera sinigeze mutegera yaje kwita iki yasubira yo kwita iki ntago ngumwe ngo uri akamoto ndakishyura rakareka nuko nuko byagenze yenda arambagiza kubwa amahirwe rega buranije oya buranije dusubike nzaguha pate tu nibwo nzaba meze neza urabona ndwaye nakantu ku rurimi buriya ntagomba ko ndikuvuga uburimi reka twihute tugere ku gihe wari ubanye n'umugore mubana mu rugo mubyara umwana wa mbere akitaba imana umwana wa kabiri arapfa tubyara umwana wa gatatu umwana wa gatatu ni usa nkaho yadutangirije ubuzima oya uwapfuye bwa kabiri asa nkaho ari we umwana wadutangirije iki ubuzima kuko twabonye amadolari 200 adufasha kuza guherekeza uwo mwana mu cyubahiro hanyuma tumuherekeshamo bitewe n'uko ubushobozi bungana n'irimbi hanyuma dusigaye rero nyine turatwiyondoza dutangira aho ngaho hey indi nda ya kabiri niyo yambereye umugisha kugezana n'uyu munsi turashimira Imana aho abo bana bapfaga kubera yuko bavutse wenda se bavukiye mu rugo cyangwa ni iyi situation yatumaga uhura n'ibyo byago yego nuko utasenga gase cyangwa n'imbaraga mbi cyangwa umuntu asenga ahura n'ibimugerageza bimukura ku mana yego ariko siko byose bigira gute bimunyeganyeza bitewe n'icyo Imana igambiriye kuri we ngiki ni Imana yari igambiriye kuri je kwari kugira ngo inkomeretse ariko kugira ngo nzakomeze abakomeretse uburyo nihangane muri icyo gikomere nkakomereka ni gute nakomora bakomeretse ni gute navuga Imana ntabonye ingirira neza ubuse nari kuvanga Imana itangura urubyaro nyine ntarabanje guhura n'ibinyambura urubyaro
nezo ari kuvanga imana ikura ku cyave kwicazanya nabikomangoma utarahuye abo bana bitabaga imana bavutse iminsi yuzuye cyane uwa mbere iminsi yaruze kuko yamaze iminsi 6 ku muhima ku bitaro byo ku muhima iminsi yavutsananiwe amezi 9 yaruzuye yego arapfa undi wa kabiri we yapfuye avuka ubwo ntago tuzi ngo igihe cyari kigeze cyane cyari kigeze icyo nzi cyo nuko twari turi ku kiganiro kuyoboka mana TV ariho twagiye gukora ikiganiro twashoje ikiganiro rero tuta tujya kwa muganga nta n'istari ciyemo ahita abyara umwana pfuye hari mu biryogo nuko byagenze buracya mu gitondo tujya gushyingura tonja turitahiranye turihangana twari kubigenza gute numva rwari urugamba ariko kandi ni urugamba umuntu aba ahawe n'Imana akaba ari nayo imufasha kuri urwanda yego za cye burije tuzakora icyo gice cy'ubuzima bwawe umaze gushaka tubwire ko n'uwacukura gatuwarete nta kibazo rwose nzababwira byinshi nge mfite ubuhamya nuza none hakari mikakize ndi kuvuga neza nzaguha ubuhamya buze ntabwo nigeze nkubwira uburyo narokotse urupfu rw'ingona ingona igatwara umwana twari tujyanye kuvomana nyamara ari jyewe yari yagombaga gutwara kuko nari ndi nkahari akamera ihagaze ariho ndi kuvomera niwo kubw'amahirwe nsoza kugira gute kuvoma ndakata ndagaruka wa mwana tubisikana ajya kuvomera handi nari ngize gute waruri ngeze nkahangahuri cyangwa nkahandi mpita numva ikintu kivura guse kiramukubise numva umwana araniriye urumva amaraso mbona yuzuye hejuru y'uruzi tubona nyine twumva ko umwana yana imutwara tureba neza urumva arinde warokotse iyo uwo mwana ataza sijye iba yaratwaye ni wowe wari target ubwo bivuze ngo njye wari target yaje n'ubundi burireba jyewe ku bw'amahirwe rero igongana n'uwo mwana ataranatangira kudubika ngavoma urwo mba ndarurokota sindakubwira uburyo nasangiye uburozi n'inguru barandoze nituma uburozi ingurube zikarya uwo mwana jyewe nitumye hanyuma igihe cyo gupfa kwanjye ngapfa napfuye ku isaha ya 9 nzuka mu isaha ya 9 z'ijoro baraye bari bushyingure aho bita mugombwa mu gihugu cy'u Burundi 9 ndazuka ingurube zitangira kurwara mu minsi 3 ikurikiyeho zirapfa bazihambye imbwa zirazitaburura imbwa zazitaburuye nazo zirapfa ngiwe mbaho ibyo se ndabikubwiye sindakubwira inzara dukubitiye mu gihugu cy'u Burundi sindakubwira uburyo twavuye mu gihugu cy'u Burundi twenda kwicwa kuko twajyaga duhinga papa yarakodeshaga uturima yahinga isarura tugasarurira abajura abatwa bitwaga ba cyamuda n'abandi biyongeza na ba magobori n'abandi biyongeyeho i Burundi bakatwiba kugeza ubwo dufashe icyemezo cyo kwigarukira he mu rwatubyaye ntacyo twigeze dutungira i Burundi ngeze muri Kigali ubuzima buranga sinabwo ndakubwira uburyo ubuzima bwanze muri Kigali sindakubwira uburyo nari yakawunga nkakarya amavuta yajyanye nkakarya imyaka 2 sindabikubwira ubwo suragira ngo mbigenze gute ese kiyereka tugushimire cyane murakoze cyane Imana ibahe umugisha nanjye ndabashimiye mu izina rya Yesu ya reka dushimire umuntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro tubwire umuntu ukeneye amafoto meza aragana Didio Studio bamufashe Instagram yabo ni Didio Studio rimwe urabasanga mu mujyi kwa Ndamage muri etage ya mbere bari mu marembo ya parking ya TDMIR nuhagera baragufasha baraguha serivisi nziza baragufotora amafoto meza ukeneye mu bukwe anniversaire ndetse n'ahandi hose ndetse na video nziza turagushimiye cyane yego murakoze Imana ibahe umugisha nawe Imana iguhe umugisha.